ariko muteteri bese na bushindi wo ngo ntago papiza mutwirenga avuga ati naramukaje arundi mwana nabyaye hanze naramukaje mudereho muhayinga hariye kaberuke froni agahinda nagize nako kugira ngo abe yari hariye ibya data imyaka 27 ibyo avuga rwose ni ikinyuma cyambaye ubusa kuko ari uwo mugore mutoya afitahe aye natwe umugore mukuru dufita hacu uwe kugitishye ntanzi ntananzi ntananyemera kandi akirengagiza ko twareranywe cyangwa akirengagiza ko muri buri kiruhuko cyose cha vacance yose navaga kibungo nkaza kubana nawe igikondo kuri restaurant ya mukuru wacu ruwiza ari nawe mushikiwe ntawe twiye turere rwose ibyo bintu avuga arabeshye twamenyenye nyuma ejo bundi rwose afite imyaka habiza 40 ningana kugeza ubwo namubwiye ntari ke frone iyo utangiriye imbabazi zuko tuvindi mwe ntungirira imbabazi y'ibyo wigeze kunkorera urumu ndu umwana mutoya wowe ubyo wigeze kunkorera ndu umwana mutoya ntabwo ngirira n'imbabazi ndamubwira nti ibikugendaho imivumi kugendaho kari myinshi kubyaha wakoze wirirwa urongora abashiki bawe uriya muntu usigye ibintu byo guharabika gusa ahubwo wajya ngafite n'ishuri yabyigiyemo yewe ntabwo neza uko umuntu ashaka guhimba ibintu akabikubitaho Yes mwonje mwiriweho abarimo gukurikirana BigTown TV amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukamurimo gukurikirana BigTown TV 5 kuri 5 uyu munsi reka twongere tugaruke muri inkuru dushingiye ku nkuru yavuzwe n'umumama icyumweru gishize ashize icyumweru hari umumama utuye hanze yaraje mu Rwanda mu kurukiko muri kesi ya yisambu ariko inyuma y'ikesi isambu hajemo nibindi byaha yarimo kurega uno mugabo wicaye hano imbere ya kamera zacu za BigTown TV uyu mumama waregaga uno mugabo turi kumwe hano akaba yitwa Muteteri Vestine Bushindi akaba yaregaga uyu mugabo wicaye hano imbere ya kamera akaba yitwa Kaberuka Efron amurega ko yamwemye isambu mu nkuru twakoze ubushize ngira ngo kubaye kurikanye kuri BigTown TV iyi nkuru yari fite umutwe uvuga ngo umusaza wacu yadusambanyaga noneho yihariye ibya data imyaka 27 biteye agahinda iyi nkuru yarebwe n'abantu benshi uyu mama yavuze ibintu byinshi ikibazo ngo ni sambu papa wabo yabasigiye sambu yarabisobanuye byose ko yabyaye abana bangahe abasigira sambu gute ariko uyu musaza wabo wicaye hano ngo yabigumanye mu myaka 27 atarimo atanatekereza kubahereza nabo nk'abashiki be cyangwa abo bavukana bose kwa papa wabo bagabane izi sambu uyu mugabo uyu munsi yahise avuga ngo ya muri byo yavuze ndashaka kuvugurura nanje hari byo shaka kuvuga natwe nka BigTown TV kugenga to balancing is story banze tubashe no kwisobanukirwa neza uyu munsi tukaba turi kumwe nawe hano kuri kamera za BigTown TV reka banze twibwire maze tuze kugaruka kuri ibi ngibi barimo kumurega murakoze cyane no nanje njihanganje kwisobanura ku kibazo uyita mushiki wanjye ntari nzi bitwa Muteteri Vestine Bushindi ariko mbere na mbere mbanje gushima Imana mbere na mbere mbere yo kugera ahangaha nshimye Imana rwose kandi nawe ndabashimye kuba mumpaye ijambo murakoze Imana ibahe umugisha okay reka dutangire ahangaho kuvuga ngo yitiraga ngo ko ari umushiki wawe ntago ari umuzi ibyo ngibyo bisobanura iki icyo bisobanura nuko nuvuga ngo data yatubyaye ku bagore babiri umugore wa mbere w'isezerano ari umukango Justeri akaba yari mu bya barabyaranye abana batanu sinzi niba nabavuga na kibazo nabavuga ubwo uyimfura yitwaga Karasira Rifazi ukurikiye akitwa Mukantu na Louisa umukurikiye akaba ari giwe kwitwa Kaberuka undi ukurikiye akitwa Mukantagara Rosa undi ukurikiye akitwa Mukankusi Rusi ubwo abona abo mugore b'isezerano
papa yabyaranye nawe akaba yaraduhaye umunani kuri iyo sambu y'umugore mu w'isezerano kuko niyo bari niyo yari yaragabanye baragabananye bari kumwe umugore wa kabiri rero akitwa Madalena Mukankusi akaba nawe barabyaranye abana batandatu abana bataratu ubwo ndavuga mu bona nzamazina hari uwitwa Nkusi Noheli Mukaneza Konsori Muneza akaba no bita Nkusi Janova ndumva nabandi wene nshobora kubuka amazina yabo ubwo rero mu byukuri data yarabyaye uko yabyaye numwe ku bagore babiri umugore w'isezerano rwe mama bitwaga Mukangura Esteri umuro wa kabiri bitwa ya Madalena Mukankusi nawo mugera ha abana ubwo umunani twahawe twaho umunani kuri iyo sambu iyo ngiyo data yagabanye na mama bagabananye bakira abasore isambu ya kabiri akaba ari yo papa yahaye uwo Madalena Mukankusi umugore mutoya ayimuha n'abana be n'ikimenyimenyi inababaruyeho ubwo rero kubigendanye n'icyo kintu cyo nuko kisobanutse ariko muteteri bese na bushindi wo nguwo ntago papiza mutwirenga avuga ati naramukaje arundi mwana nabyaye hanze naramukaje mudereho muhaye ngahariye ariko sibyo ngendereye niba wenda tarabikoze simuhakana rwose yewe akiza akimara kuza yewe narambwiye nti rero ntabwo nguhakana rwose papa ashobora kubera kubyaye mu byukuri ntabwo waza kunyitsindiraho nta etaje mfite nta rukurubana mfite nta kabyo mfite dufite wera ngo urazi udukuru wenda ushaka imitungo ntariko niba ko kuri mwe ni munyenganga ifurayi mu rwose ukaburiwe rwose uzaze wiza ari jyure bagenye ahubwo ngwino urewe mu muryango twicare mu muryango tuganire ikibazo cyawe ni turangiza amategeko azakurikizwa nibirangira noneho buri muntu buri munyamuryango wese wagiye ufata umunani twese tuzikoramo tuguhereza cyangwa se ni urukiko narwo rwayihaye agaciro ka miliyoni 5 tubaza tuti noneho niba ari uku nguko niba nabyo wumva ubishoboka miliyoni 5 ngo tuzagabanya abana 12 turebe iyo wafata wafata amafaranga uzayafata wafata icyo kibanza ugifata ariko amategeko akurikizwa ndumva icyo kintu cyo naba ngisobanuye gutyo ubwo mwambaza wena n'ikindi kindi kaberuke froni agahinda nagize nako kugira ngo abe yarihariye ibya data imyaka 27 ibyo bintu bibyaza umusaruro ku giti cye nta muvandimwe n'umwe ushobora gukandagira aho hantu baba data yari yarashatse abagore batatu hari harimo Esteri ariwe nyina wa Efroni hari harimo Mukankusi Madalena ariwe mama w'abana batandatu hari harimo Mukasi na Yerejani ariwe mamumbyara iyo sambu yose yabo bana bose Efroni Kabiruka ni wiyibyaza umusaruro ku giti cye wenyine imyaka 27 wihariye isambu mu gihe cy'imyaka 27 ngo na undi muntu ukoraho na undi muntu uvuga ngo sambu ni yawe ku giti cyawe kandi muzashyo kuba yarasize asigiye umuryango we wose ibyo bintu rwose avuga ntaga ari byo kuko nuvuga ngo data yapfuye nuvuga ngo yapfuye 94 urabona mu televiziyo na bushindi ubafite imyaka 47 umuntu yana barakareba icyo gihe imyaka yarafite akaba wenda umuntu yareba iyo myaka yarafite ukibaza impamvu uburenganzira bwo butubahirijwe mama umubyara cyangwa wenda nawe yagombye kuba yaregereye umusaza akamukemura ikibazo ubwo ibyo avuga rwose ni ikinyuma cyambaye ubusa kuko ari uwo mugore mutoya afite ahe aye natwe umugore mukuru dufite ahacu icyo kintu uko kimeze ubwo gihe ntawe urize mugore nashaka nubwo tujya mu nama y'umuryango nashaka kugira ngo tuganire twumve icyo tugomba kugeraho noneho amategeko namara gukurikizwa atubwiye ukuntu tugomba kugabana nubwo kugabana rero nge numva iyo sambu ya data yo kwasi iyo sambu irahari iyo sambu numva agomba kuza rwose nta kibazo irahari niba ari amafaranga ashaka bakagabanya abana ba 12 bakareba uko bimeze ejo bundi afite imyaka 27 nibwo yaje muri 2021
nibwo yaje aje gushaka ngo umunani kwase umubyara imyaka 27 ariko cyo singito na usina gitindaho niba araje atugana nk'umuryango natwe ntago twanze amaboko rwose ntago twanze amaboko ariko nagaragaze nareka ubutabera bukore nareka amategeko akurikizwe noneho icyazadutirika tuzagikora. Okay, icyo gihe muze akiriho nago ari umuzi nago mwari muziranye ntawe twari tuziranye kubera iki ntawe kuko data nago yiza amutwereka. Mwamenyanye ryari bwa mbere mumenyana n'umushiki wawe? Ni ukuvuga tumenyanye rwose hashize nk'imyaka igeze nko kuri itatu. Itatu? Kuko yashakanye na mubyara wanjye. Yashakanye na mubyara wawe? Niwe mugabo we? Niwe mugabo. Kugeza n'ubu? Kugeza n'ubu. Ariko ni ukuvuga ngo igitangaje ni uko nyine ubwo yahise agira atya kuraba ibintu bya yakoze ibintu by'intuza byo by'intuza byo bya divorce nabyo byo mu magambo akuri rya divorce nkuko bigaragazwa n'iki cyemezo mfite hariya sinzi niba nagigira umwanya wo kukibereka mukakireba ubwo yakoze divorce yiyandika ko ari silibateri kandi ateregeza divorce n'umugabo we ibyo byose bigaragaza amanyanga umuntu aba abona. Okay, muzehe yarasize isambu ebyiri imwe ku mugore mukuru indi ku mugore mutoya muri nuze yawe. Sawa, bwa mbere mumenyana mwamenyanye gute kwanza n'uyu mumama? Oya, tumenyana ubu muri iyo myaka itatu nibwo yatangiye kusa nk'abimbwira mbwira ati jyewe atari kumvuka iwanyu. Urumva? Eh, abikubwira ari hanze cyangwa yari mu Rwanda? Yari mu Rwanda, agiye hanze hashize imyaka itatu agiye. Ehe, nta myaka itatu irarenga ibaye myinshi ya bine. Ni imyaka ine niyo amaze agiye hanze. Ubwo yabimbwiye ni ukuvuga ngo yabimbwiye mu myaka hashize nk'imyaka itatu abimbwiye. Ambwiye ko tuva indimu. Amaze kubimbwira ndavuga nti rero noneho niba tuva indimu ukaba ubizi uzigaragaziriza abanyamuryango abavandimwe wita abavandimwe noneho amategeko azakurikizwa. Ariko ubwo ibyo ntiyabikoze ahubwo yahise anshora mu nkiko ubwo aba ari byo ahitamo gukora. Nitwa Mbona Nkira Dawidi. Yego papa, so uyu mama ikibazo cyo urakizi? Ikibazo cyo ndakizi. Umubereye nde? Umubereye se wabo nkurikira se navutse muri 37 se yavutse 34. Uremeza neza ko uyu mama ari umwana wa Munyangango? Ndemeza yuko ari umwana we yavutse mpari mureba arinda bamukuru arerwa kwa mukuru wa Efuroni amaze kuba umwana ufite imyaka nk'11. Okay, abo bavukana kwa kuri uyo wise ngo n'umugore mutoya wa papa wanyu bo ntago warubaze? Bo ndabazi rwose duhabwa n'iminara. Imbere muzi ataritaba Imana ntago warubaze? Nari mbazi kuko umubyeyi n'umugore wa papa wa kabiri we ni ukuvuga ngo nubwo batayigize basezerana ariko ibyo umubyeyi akorera abana be batasezeranye yasize bibakoreye. Kandi ubwo ni ukuvuga ngo nabo bahawe iminani kandi arimwo batoya kuri uyu bushindi uyu munsi ugaragaye ko nawe ashaka umunani. Ikintu yaratubwiye yatubwiye ngo impamvu ashaka iyo sambu mu bisobanuro yatanze ubushize yaratubwiye ngo arashaka gakondo yabo hantu papa we yamusigiye ngo ifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda miliyoni nk'eshanu ngo nuko nguko urukiko rwababwiye. Sibyo? Impamvu ashaka ariya ni gakondo ya papa we ya papa wanyu. Kubera icyo urimo kuyimwima? Wowe ntago nayimwima rwose. Ntago nayimwima ahubwo jyewe nareka amategeko akurikizwe gakondo yifatira rwose ntago namuheze. Okay. Bwa mbere ngo ajya gutanga ikirego ngo yaragarutse mu Rwanda murabonana muraganira mu kuganira kwanyu uhita umubwira ngo tugende ngo isambu rwose nakwemere mu kugenda ariko nago wamuhaye iyo ngiyo wahise umujyana ahandi ku yindi sambu yundi muntu sinzi nimba arinde nago mbyibuka neza yarabisobanuye kubera iki wamujyanye ahandi utamuhaye ngaho? Ibyo ngibyo ari mu kuvuga ibyo ni ibinyoma byambaye ubusa kuko
rwose mu kugenda bwo twarajyanye tujye mu kabagari tugiye iwacu ngiye iwacu twajyanyeyo wari wamwemere kwimuhereza oya ntare nari yemeye kumuhereza abo twajyanyeyo mu rwego rwo kuvuga ngo agende burana n'imiryango tugiye rero tugezeyo ubu ngubwo imiryango iramubona imaze kumubona nibwo yavuga ngo ni mu munani ndavuga rero munani giye ntago munani ntago ndumubyeyi wawe ariko niba uvuga ko uvuka hano rwose na n'uburenganzira bwawe urashaka kondo kuko rwose ni karibu ariko mutiga zakurikizwa ntago nago ku munani ngiye gukora gutyo nangiye gukora mu kavuyo nundi nawe yaza akavuga ati mvuka muri urugo nundi nawe akaza ati mvuka hano nundi nawe akaza ati mvuka hano ntariko amategeko rika banza kurikizwa reka amategeko akurikizwe namara gukurikizwa gakondo rwose karibu rwose nundi wundi wabo uvuka rero nawe yaza nawe gakondo yayibona nta kibazo ariko amategeko agombye gukurikizwa so wewe uri tayari kumuhereza ngiye rwose nta kibazo mfite igihe cyose amategeko azakurikizwa nzi ko amategeko yacu akorwa neza ubutabera bwacu bugenda neza bukora neza bubereye abanyarwanda rwose nitegwe ntagarageze witegwe kumuka umuryango witeguye buri munyamuryango wese akigomwa icyo yaba afite yahawe twese tukamuha Okay ikirego cya mbere ninde wagitanze ikirego cya mbere ni muze TVC na Bushindi wagitanze Okay yagitanze kurega gute yagitanze ndega ngo ni muho munane ngo namunye umunane mu byase mujya ku rukiko tujya ku rukiko bikomeza gute birangira gute cyangwa bigeze he ku rukiko ubwo yagera ndega amaze kundega ubwo rukiko rutubwira yuko rumubwira yuko yasimutse inzego rumubwira yuko tugomba kujya hasi mu muryango tugakora inama y'umuryango twamara gukora inama y'umuryango tukazabazanira umwanzuro twavanyemo ababwira abanyangisha ababwira yuko nza gusaba imigaba izungura kandi ngo uwe kugitishye ntananzi ntananyemera kandi akirengagiza ko twareranywe cyangwa akirengagiza ko muri buri kiruhuko cyose cya vacances yose navaga ikibungo nkaza kubana nawe igikondo kuri restaurant ya mukuru wacu Ruwiza ari nawe mushikiwe yes reka tusubire inyuma gatoya bigaragara nkaho urimo guhakana ko nago mwari muziranye mbere nago mwigeze mureranwa igikondo ntago twiye turerana rwose ibyo bintu Nago mwigeze mureranwa igikondo. Nago twiye tureranwa kabisa. Eh. Mwamenyenye nyuma. Twamenyenye nyuma ejo bundi rwose afite imyaka hafi za 40 n'ingahe. Ko iri mu mama yavuze ngo afite ibimenyetso byose ko mwareranywe igikondo, mwakoranye muraziranye cyane kuva na kera mbere mwari muziranye. Ari ibyo bintu avuga ni ibintu abeshya. Kimwe n'ibindi yagiye hanse amparabika nabyo turaza kubigeraho. Mbese ni ukubifata muri uwo murongo umwe kuko ni icyaki nyuma umuntu ahimba akagikubitaho ngaho. Okay. Urukiko rubasaba kujya gukora inama y'umuryango. Mwarayikoze? Urukiko rudusaba kujya gukora inama y'umuryango. Tugiye gukora inama y'umuryango. Ni nange wari uyiyoboye. Turicara tugana ku bibazo by'umuryango. Iyo nama kwanza tutaragera ngaho ni bande ninde nande bari muri iyo nama y'umuryango. Iyo nama y'umuryango ubu nuvuga ngo harimo jyewe na Mutetere Vesi na Bushindi harimo Mukaneza Marie Consoli harimo na Nkusi Januwa harimo n'abaturage bari bahari n'imiryango yacu muri rusange yari aho ngaho n'abadata bacu bari bahari inama y'umuryango yagenze gute inama y'umuryango twaricaye turaganira tuganira ku kibazo cy'umuryango kuganira ku bana bavuga kwa munyenganga Ephraimu ariko ndetse haza kuboneka ngo nabandi bane ngo date yabyaye ariko tutari tuzi nabo tubashyiramo turabandika ariko tushyiraho entreprenante tuvuga yuko amategeko ari yazakurikiza cyangwa amategeko ari yazakurikizwa kubigiye nabo ngabo tutazi kubera ko ntabwo umuntu wese yaza avuga ngo uvuka muri ya rugo wese ngazi bya bibaye akavuyo ariko ni amategeko yakurikijwe agakurikizwa neza mu bushishozi bwe nkuko tubaza ubushishozi bakoresha nta kibazo dufite rwose
mwanzuye gute mu nama y'umuryango ubuke twa twanzwe twa twanzwe tuba tuti rero aba bana batazwe tutari tuzi ariko bakaba bagomba kumenyekana amategeko agomba kubemeza ha bana bavuka muri urugo rugo koko bagende ku bushishozi bwabo n'ubundi dusanga tubazi tuzi hi guverinoma yacu y'u Rwanda irangamijwe imbere na president Kagame Paul Kagame tuzi kikora neza twaba tuti byere byose ubushishozi buzavamo bagasanga uko abo bana ari bene munyengango rwose nta kibazo mfite n'agomba hakana sibyo ubwo rero icyo kintu cyanzwe uri tuvuga tuti abana turababonye abana ngaba nitwaye tubazi ariko bagomba kumenyekana icyo tugishyiraho ngaho turacyishyiraho twe turabaza tuti noneho tureka turebe noneho n'imitungo yacu y'umubyeyi yadusigiye turebe iyo masambu tujye kureba iyo sambu hirya iyo ngiyo yahawe umugore mutoya kuko iyo ngiyo yo ni isambu iyo ngiyo yo yindi harimo n'iyo nzu y'umubyeyi nyakugenda wacu mama umbyare w'umugore w'isezerano ubwo iyo ngiyo ni yo ni isambu date yagabanye ayigabanira bagabayigabanawe na mama bakibana bakira abasore ku buryo ari abantu rwose babyemeza n'abatanga buhamya hari n'umugabo Senderasi nawe arahangaraza kubiba kusankubacira ku mayange ababwiri by'ukuntu iyo sambu ukuntu data yayigabanye n'umugore w'isezerano kuko umugabo Senderasi nawe wambariye ngo data ugiye cy'ubukwe urumva ayo makuru rero rwose yaduhara yazi kuko kandi hari n'abandi bandi baza ayo makuru benshi bashobora kubyemeza ibyo rero iyo sambu twagomba kureba twagiye kureba iyindi ya data noneho yo kwasi turongera tugaruke ukuntu mwanzuye inama y'umuryango ariko reka muce ku ijambo gatoya nkusubize inyuma gatoya iyo sambu papa wanyu yasigiye mama wawe kubera iki wifite wenyine abandi batayifite uburenganzira iyo sambu ntago ari igihe nyine ifite uburenganzira turi abana b'umubyeyi mukuru w'isezerano nabona kubwiye abo bana abo ngabo navuze tuvukana twifite uburenganzira bungana twese mu mategeko rwose ibipapuro by'isambu biri mu maboko yande ni ukuvuga ngo kubera ko giye mbi nahe Kigali ni ukuvuga ngo iyo sambu ijya kubaruzwa n'umugabo wabaga iwanjye uhaba mbese ugeze uyu munsi wacumbitse iyo sambu ni ukuvuga ngo ikosa nakoze ni rimwe nakoze ikosa ryo kuba naragize nya n'uburi kwagiye kubarwa kuri papa ngo ikosa wakoze ikosa nakoze nagombaga twagombaga kuyibaruzaho twebwe ariko noneho twebwe twabaye abasimbura b'umubyeyi noneho iyo sambu yindi yo kwase data n'ubundi yahawe yo kwase umubyara urumva ko iyo ngiyo yagabanye iyo ngiyo yindi yo kwase rero yo ikabura none nayo yanditseho famiye y'umugore mutoya nanone bahagarariye nanone nde bahagarariye data nanone urumva ni isambu ebyiri zitandukanye ubwo rero nuno ikibazo cyabaye kugira inama y'umuryango tudakura kuba tutarakuye umwanzuro twifuza kugera ko tugeze mu aho ngaho mu isambu iyo ngiyo yo kwa data yahawe na se tugeze dusanga ari umusaza witwa Dawidi mbona nkira wa umusaza wanishinganisha avuga ngo ugiye ngo nshobora kumugira nabi urumva ibyo ariko ibyo byose ni ibintu byo guharabika urumva ni ibintu byo guharabika kuko icyo nakongeraho nuko ande bakazunguza umutwe kandi akagenda asa naho angambanira kubera ibyo abanyarwanda bakora akabaha amayoga n'ibindi byose bazambona rero bangirira nabi kandi ndakuze maze kugira imyaka 86 urumva rero ko bangirira nabi barana abantu uriya vesira muteteri bushindi yabashyizemo virusi ya ruswa yo gutanga amafaranga yafite cyakora nayo afite byo simbihakana nkuko nabyivuye ukuntu yatanze amafaranga ngo menshi cyane mu nkiko ubwo rero bariya abasaza bose ngo yatanze amafaranga mu nkiko nawe yarabyivuye ukuntu ngo yashoye amafaranga menshi mu nkiko kuyashora gute uburyo yashoyemo ntabwo mbuzi ariko iryo jambo ryari rivuze kuri interview mfite ikintu yavuze ngo yakoresheje amafaranga menshi ngo kuva hanze kuza mu Rwanda mahoteli iminsi y'abantu ingendo ngo yashoye amafaranga menshi cyane ngo yashoye amafaranga menshi no munyi na hari abirimo ntabwo ari mu rwego rwa ruswa ariko
sinzi buryo yabivuzemo ariko gusa icyo nzi cyo nuko abo basaza babandi yazanye hanga bari badata wacu bari ya nabantu yagize igikoresho pe abagira ingaruzwa muheto urumva abagira ingaruzwa muheto abashyira ama virus ku buryo bakoresha kubera iki uwo musaza ubwo avuga ngo ngarishinganishije ngo yewe mushobora kuzamwica ye ndakubwiza nta muntu wishyira hano heza buri nako wishyira hano kare buri muntu wese abo yishyira hano heza ariko icyo mpagaze ku maguru yombi nuko ibyo bintu avuga ngo by'ubugoma nyagiriza by'ukuntu ibyo nagiye nkora turi bugereho nubundi yagiye yansebya uriya musaza kuza gahagarara hanga akavuga akagara imbere y'abanyarwanda akavuga ukuntu ugiye ngo yishinganishe kugira ntazamwica nta muntu wishyira ahantu habi ariko giye ibyumba bwira byo ndabibabwira nk'umuntu uhagaze imbere yanyu n'imbere y'Imana ni nkoko iyi nkoko yingiye ntabwo nayigondera kuba nayigira nkayikata n'ijosi ntabwo icyo nagikora urumva biriya bintu byose ni ibinyagiriza by'ubugome ariko ubwo hagati aho ngaho nihuse gatoya urumva ko yishinganishije uriya musaza ndagira mbabwire yuko ari nawe twagiye kureba iyo sambu ya data dusanga ahubwo igipande kimwe yaragitwaye uko bigaragazwa n'inzira zemewe n'amategeko ntago yagitwaye mu nzira zemewe n'amategeko yagitwaye mu buryo bwo kubuhuza aragifata aragitwara nk'uko bigaragazwa n'inyandiko mfite hariya nimushaka kugira ngo nyibereke nayo ndayibereka iyo singo n'abantu biza kuri 60 bemeza ko uwo musaza yatwaye ibyo bintu byacu urumva yari nabwo banamubwiraga bati rero wowe tanga ibintu n'uwo mugore wo mukadate nabo ubona umukobwa yakorombye akamuza akamushyira ahangaha nawe madarina uriya mubyeyi nawe yarantunguye cyane kubera aje agahagarara ahangaha ku maguru yombi akava ko nta minani yatanzwe kandi uyu munsi w'uyu munsi nkaba mfite nimero z'ikibanza z'icyo zaho hantu bafite bakontorora ubwo uwo musaza rero niwe wagize akifata kimwe cya kabiri agitwara amaze kugitwara icyo rero nicyo cyatumye ibintu bizamba bituma umwanzuro umwe twagomba gukura muri ya nama y'umuryango turi mu kureba iyo mitungo yacu dushobora kuzagabana urumva iy'umugore mutoya dusanga yarahatwaye ubwo ibindi ruzi bazivutse gutyo ariko icyantangaje gusa kimwe nuko yaje yishinganisha kandi ubungubu tuvugana ubungubu ndi mu nzira zo kujya kumuriga kugira ngo aho n'ubundi yatwe naho hagaruke ikibanza kiri mu mazina yawe ikibanza kimaze iyo cyo kibanza iyo sambu iri mu mazina yawe iyo sambu nyubwo yanditseho ko turi abazungura b'umusaza b'umugure mu wisezerano nuko ibyemezo by'iyo sambu nuko nguko byanditse nuko byanditse wewe nande iyo n'abavandimwe banjye tuvugana ku mugore w'isezerano aribo nde nande ariwe karasire rifazi mu kantabana ruwiza kabiru kifuroni muka naga roza na muka nguzirusi abangabo amazina ya nyose arahari yari kubera icyo ari kurega wenyine nayo nicyo kintangaza nicyo nanjye nibajije ariko mu bigaragara by'icyo mbonacyo ibi icyo mbonacyo mbona ibi bintu afite ikindagambiriye cyakaba ari nk'umuntu muri inyuma urimo kumusurira kugira ngo aze nteshe umutwe Kubera iki? Kubera ko mbifitiye amakuru ariko sindayatohoza neza ndacyayakurikirana neza mu gihe kindi Imana izanshuka nzongera ngaruke ntanga amakuru y'uwo muntu urimo kumusunika ariko sindafata amakuru neza ariko gusa icyo kintu cyo kirahari kiri mu kugenda gitutumba ariko ntabwo uyu munsi nagira icyo nkivugaho ahubwo nzongera ngaruke ntanga amakuru ngaragaza n'uwo murimo kumusunika kuko kuba mutetervesi na bushindi ashobora kuva Suwede ateze indege aje kuburana iyo sambu urukiko rwayihaye agaciro ka miliyoni 5 rwose habayo no kugabana nzi neza ko umuntu atereze ibintu nk'ibihumbi 200 n'urugero sibyo ubwo yahitamo amafaranga cyangwa agahitamo ikibanza agahitamo no kumurimo ni umurimo urumva icyo rwose nta kibazo mfite amategeko azabanza yubahirizwe
nta kibazo mfite rwose uri tayari kumuhereza nk'umwana wa papa wawe rwose ndi tayari kumuhereza mu gihe cyose amategeko y'igihugu cyacu cy'u Rwanda kirangajwe imbere na president Paul Kagame ya nzamu munama y'umuryango agatabo waragaciye yaragatweretse ngo mu mwarenge inama buragacya agatabo kubera iki agatabo ubwo rero ko aho ngaho naho kintu cyangi subanuriho iyo kayese ko yacitse iyi kaye rero gucika iyi kaye ne front nyine amaze kubona ko yanze kubiduha ikaye yahisa yica ngari muri kumwe eh twari mu nama ari nawe wakoresheje inama iyi kaye dore yahisa yica mu nama y'umuryango ubwo nawe yarahari yarahari ari nawe wayikoresheje inama ari byanditsemo ni front wayikoresheje arangije turamanuka tugeze mu isambu tugiye kuyigabana ahita ikaye twakoreye inama arayica babandi bahinga isambu imyaka 27 bahita bamufata akaboko baramwirukankana barigendera ibice mbisigarana gutya aho ndagirangira isobanure aho hantu ubwo inama y'umuryango imaze kuba twari turi mukora inama tugeze aho ngaho kuri iyo sambu iyo ngiyo ya data yarazwe na se dusanga umusaza Dawidi Mburankira yarafashe kimwe hafi kimwe cyakabuye yaragifashe akakifunga akagitwara akakibuhuza niho ibibazo byatangiye kubera ndavuga ni rero ibyo byose murabona ko ibibazo bimeze niba tugomba kuba niba turabana ba munyengango tukaba tugomba kugabana ibya munyengango tukaba dusanze rimwe biri nk'amakimbirane ameze ari cyo tutari tuzi tugomba kureka amakimbirane akabanza karangira tukabona tukagaruza ahantu twamara kuhagaruza tukagabana ibya munyengango nuko nabivuze rwose n'abaturage bari bahari kubera iki se waciye ka gatabo mwandikaga imyanzuro y'inama agatabo ntako nigeze nca ahubwo gusa niwe mwanyemerera wenda nkabaho undi muntu nawe wari uhari wenda muri aba bantu turi kumwe nawe akasa nk'ubivugaho gatoya ahubwo wese sobanura kugura ako gatabo ariko ako gatabo nako ndeka nkavugeho agatabo ahubwo uriya muntu ni kuvuga ngo yashakaga ibintu yashakaga icyaha uruva kuri ukigirwa rutwohereje hasi rugeze hasi dukora ibyo tugomba gukora ariko ikintu yashakaga ibintu by'amahane yaransimbukiye ibimba bwe ndababwira nk'umuntu ubabwiza ukuri nk'umuntu w'umukirisitu utishushanya yaransimbukiye amfata mu ishingwa amfata mu mashati amfashe mu mashati aramfata ati mpika yanjye ndamwese ikayi ndayigwa mu rwego ruhe ntago munyemera ko ndi umukuru w'umuryango ntago mubyemera ati ikayi igenda yitwara nose urayivana ikayi yanga wijyana iburayi hari bitari byarangiza kunozwa tugomba kubaza tukagaruza ari ahantu izi kayi urayitwara tukandi tugikomeza procedure tugikomeza procedure ati mpika abaramfashe abaranshakiye amaze kumfata ikayi nayo nyifite mu ntoki abarayifashe amaze kubifata ikaraje turajuguturana arayinyambura kwa kuyinyambura rero turirwanira ibyo twanyaguritse ibyo mbabwiye ndabibabwiye nk'umuntu w'umukirisitu ntazimara ho mugabo nuko byagenze dufashe ikaye njye nawe gutya yacika nyine yarayifashe arakurura tuyifashe babiri tugakurura yacika nyine yarayifashe nanjye ndayifata kwa kuyikurura nanjye nkurura gutya abayishwanyagurije mu ntoki mbese nuko byagenze nuko yashwanyaguritse so hararimo no gushwana mbese nuko uvuga ngo yaje ubwo byahise bindure ubwo ikintu cyatubye tunashwana akaza nyamurika yi yarambwiye ati noneho rero niba ruko bigenze noneho giye nimumpakano gatoya cyane giye nigende kuko giye indege nzayitegejo nimumpakano gatoya giye nigende muzasigaye mukururana n'uyu musaza abahereze aho habasubiza kugiye mumpakano kwa nigende noneho ugasanga arimo gukwepa cyaki bya bindi urukiko rwamutegetse yuko nubundi nubwo tugiye muri iyo nama agomba kugaragaza ibyangombwa ibyo byango nibyo rero yakwepaga ibyo byangombwa urukiko rwamutegetse rwo kuba agomba kubizana nibyo yakwepaga ahubwo nawe agashaka kugira ngo umuhengakano gatoya none ngo yigiburayi urumva yigiburayi ngo twudusige tuhanganye na cyaki kibazo cy'uwo musaza watwibye uri ya Dawidi Mburankira ubwo none ubwo twabwe tuti mbaze muryango bari mwa muryango mwabana ko muri ahanga ibintu murabyumva muti uyu muntu arashaka ko gutuma akarugati wanga kigendera sibyo
kandi urukiko rwamutegetse ko gumukuza n'icyango n'ibyangombwa ibyo byangombwa yari mu kubyirengagiza agashaka kugira ngo tumuhe akantu ngo yigendere murabyumva mu sasa kaye nimba yari iye kubera iki wari wayigumanye iyo kaye tumaze kuyandika tumaze kwigana n'inyifite ubwo urumva twari tukigenda twagiye kuri iyo sambu iyo yindi ya data sibyo iyo kaye yandikwaga nukuvuga ngo ndi umukuru w'umuryango sibyo nanjye rero kwishyira inama y'umuryango urumva numvaga rero iyo kaye nta n'ikibazo kinahari kuko nubundi hari ibyari bitaranuzwa bigomba kunozwa kugenda byo bigeho so we nago wumvaga ko yagombaga kuyijyana wagomba kwigumana iyo kaye nge numvaga ko iyo kaye nubundi kuyijyana byo ntacyo byari kumumarira mu gihe hari bitari byanozwa byagombaga kunozwa numvaga rero kuyijyana kwe ntacyo biri bumumarire kuko niba ari ahandi handi twatwawe twagomba kuhagaruza urumva twagomba kuhagaruza none tukagira dute tugakemura ikibazo kwa turimo kugeza ubwo namubwiye ntari kefroni iyo utangiriye imbabazi z'uko tuva indi imwe ntungirire imbabazi y'ibyo wigeze kunkorera urumu ndi umwana mutoya wowe ubyo wigeze kunkorera ndi umwana mutoya ntabwo ngirira n'imbabazi ndamubwira nti ibikugendaho imivumo ikugendaho kari myinshi ku byaha wakoze wirirwa urongora abashiki bawe mu gukora nawe ikiganiro ubushize hari ibyo yakomeje kuvuga kuri wowe cyane cyane nko gufata abashiki bawe ku ngufu yes ibi byo bimeze gute murakoze cyane ngo wabafataga ku ngufu murakoze cyane icyo kibazo rwose nanjye ibyo bintu byarandiye rwose ibintu by'ahantu uriya muntu usigiye ibintu byo guharabika gusa ahubwo wagira ngo afite n'ishuri yabyigiyemo yewe ntabwo neza uko umuntu ashobora guhimba ibintu akabikubitaho uriya muntu tumenyanye ejo bundi afite imyaka hafi 40 n'ingahe mbere y'uko mvuga amasambu twari tubanye neza nkaza nkarariwe nava Uganda nkaza nkarariwe nava hehe nava Congo nkaza nkarariwe nkajya muri Congo nkaza nkarariwe nta kibazo twari dufitanye kibazo cyavutse aho mvugiye amasambu hafi 40 hafi ni 4 n'5 ibyo byarantangaje cyane kubera atinze akavuga ukuntu uriya muntu nabanye nawe ntabwo namufashe ku nguvuga mufatana n'abashiki banjye ubwo si wowe wenyine ariko yavuze ko ngo ntabwo ari wenyine abashiki banjye muri rusange abashiki ba ngo babafataga ku ngufu ibyo bintu rero nugorabika sinarize ko umuntu ashobora guhimba ibintu akabikubitaho ni ibintu byo kumurabika ntesha umutwe byo kunsiza kugira niruka mu gasozi ariko ibyo ishaka kugira ntago azabigira kuko imana nsiga ntago izabyemera ni uburyo bwo kumurabika akaba ariyo hahari nababwiraga yuko nyuma y'ibi bintu hari umuntu uri musunika ariko mumubare mwo kumumbaza uyu munsi kuko ubu ngubu ndacyatuhuza gahunda z'ibyo ndacyashaka ibimenyetso bye kuko ndagira ngo nzagaruke mfite ibimenyetso bifatika nanabibereka mbese ni gahunda afite ni gahunda yo kuntesha umutwe kugira amarabike bitewe na situasiyo nagiye mbamo nawe y'ibibazo nagiye mpura nabyo nagiye nterwa n'uwo muntu umusunika ariko ngiye nabyitwara bimana agenda bindindiramo abura ntanyuzwe ni nayo mpamvu numva ashobora kuba ari we uwo muntu umusunika si bwo bwa mbere n'ubundi yaba nkureba ibi bintu uyu muntu umufitanye ikibazo uwo muntu dufitanye ikibazo nawe kandi nawe no mu muryango n'uburya musaza wawe undi wabonye wari uri aha ngaha uriya wishinganishije uriya Dawidi Mbonanyira ni umuhungu yanteje ibibazo cyane ariko hagatanga ntabwo navuga ko sinabisobanura ariko niteguye kuzaza nabyo nkabisobanura reka turakwemerera utaha nta kibazo ngo hari n'ibindi byaha wakoreye muri jenoside yashatse kubivuga ariko ndamubwira hari ababishinzwe ariko hari ibyo yaragiye kuvuga ibyo byo bimeze gute nahise mubwira nti rero biragaragara yuko ibi bintu ubwo bishyizemo imbaraga zo kumpakana biragaragara yuko uri guhunga bya byaha byose wakoze muri jenoside ibyo bigereye na jenoside nabyo nabyumvise nabyo nkubitwa ari inkuba nakubiswe ari inkuba cyane ibyo bigereye na jenoside rwose ni ukuvuga ngo ubu ngubu tuvugana ibintu biribwa n'abanyarwanda bose ndetse n'isi muri rusange
ibi bintu rwose ni ibintu kabisa buri muntu wari munyarwanda ahari hose ari mu kubibona ari no mukundeba kandi nibyo yavuze nabyo yarabyumvise ndetse n'isi muri rusange ubwo ni ukuvuga ngo mu byukuri yewe ndi hano podium nimero za telefone zanjye ni mu mburenganzira zo ndazitanga ntange na adresse zaho icyo gihe cya genocide yakorewe abatutsi aho nari ntuye naho ndahavuga kandi ikindi kindi naho nari ntuye ndumwe mu bantu bagira ubuntu bwo kugira amahirwe yo kuba ari umuntu nabanaga nawe muri icyo gihe nawe akaba yari muri abo bahigwaga muri abo bakorerwaga genocide yakorewe abatutsi akaba ari umwe muri bo nari mfite nabanaga nawe twabanye nawe imayira murinda ni umunsi ariho n'ubutwazanye hano kuko yamaze kumva ibyanjye biramubabaza cyane aza gutanga ubuhamya nawe hano ubu turi kumwe nawe ubwo icyo ubwo ni ikigaraho naho nabagaho ngo Kigali muri Kigarama nabaga mu murenge wa Kigarama akarere ka Kicukiro murenge wa Kigarama niho genocide yakorewe abatutsi yabaye mba ngira n'amahirwe ngira n'ubuntu bwo kuba nari umuntu muri abo bahigwaga muri abo bakoreye genocide yakorewe abatutsi twabanaga imayira murinda baho amaze kumva ibi bintu byambayeho nawe yafashe ya mbere ubu n'ubu turi kumwanga n'abaza gutanga ubwana ubugaho ni Kigali aho nabaga ngo by'abashiki babi ngo bimeze gute byo kubafata ku ngufu byo kubafata ku ngufu narenze ko wenda nabirangije nabisobanukiwe nuko biriya byo ni ibintu byo kumparabika sibyo kandi aramparabika ntaga ku giti cye nzi ko atari ubiri mu kubikora kuko nuri inyuma yabyo namukubwiye Nago wigeze ugira kesi yo gufata abashiki bawe ku ngufu. Ntabyo rwose byize bibako. Ahubwo nibyo numva tutanabitinda kuko ibyo bintu nabifashije nabishyize muri zero. Numvise nabitesha n'agaciro kuko numva tutanabitinda ibyo bintu. Ahubwo tukivugira ibindi. Okay. Bifite agaciro ibyo tukanabireka. Ireka tugaruke ku isambu mu kugabana n'ibice byose kubera icyo utamuhereza ako kantu ako gapande nyine nimba muri abana benshi mugasigarana ikindi gipande kinini ariko umuntu umwe ukeneye gakondo ya papa we kubera icyo tamuhereza akantu gatoya ntabwo rwose nakamwima ntabwo rwose nize nkamwima gusa giyewe namubwiye nti wowe wiza undebe wengurure uwo muryango umuryango rero niwe twa twinjiyemo Iya umuryango uri kuvuga gute kubijyanye no kumuhereza icyo ari gusaba umuryango nawo nta kintu bibazo ufite umuryango uravuga uti amategeko y'u Rwanda nakurikizwa mutaraje mu mategeko ibyo ari gusaba muri kumva ko arabikwiye kugira ngo mubice muri mu muryango mutagiye mu mategeko cyangwa mu gutanga amafaranga urabona kujya no mu nkiko hari process ndende time ibiciye amafaranga kubera iki mutikira nk'umuryango mwumvikane tu niyo mpamvu n'urukiko rwabasabye kubanza gukora inama y'umuryango kugira ngo mubashe gukemura ibyo bibazo mwenyine mukicarana cyangwa mukanavugana no ku matelefoni ese uyu muntu uko arimo gusaba ibi ngibi nta ni mpamvu kujya mu rukiko twamuhaye ikibazo aho ngaho reka nkigusobanurire neza ni ukuvuga ngo uyu muntu tumubonye afite imyaka 46 imyaka 44 rumwe ko tumenyanye hashize imyaka 3 sibyo ubwo muri imyaka 3 rero nibwo yagiye burayi ubu agiye burayi nta myaka nirenze nduba ari imyaka 3 hafi niyo myaka amazi ubwo rero no kuvuga ngo rero nibwo tumubonye none tukibaza utese data kwatanze imirani sibyo nuriya muka data uriya uriya mugore wa papa mutoya nawe yarahari sibyo byibuze nubwo ubungu bari bwamwemeye kubera amafaranga ari mu kugenda nyanyagiza hirya no hino byibuze ntiyigize avuga ati ibyo byose uyu nguyu nabagomba kuhabwa umunani ubu bari abadata bacu bava ngo baramunzi bari abadata bacu nabo mu wundi muryango urumva nabo mu wundi muryango ni badata bacu nyine ariko kugira navuze nti yewe niba umuntu aje afite imyaka 45 imyaka 44 kare kose yari ari hehe
habuze iki kugira ngo waboneke muri iyo myaka yindi y'imbere kandi kwabaga mu gihugu. Okay, ubu ngubu uramubwira iki? Ubu cyo mubwira ari kukureba kuri camera za BigTown TV. Yewe cyo ndimo kumubwira. Rwose naze ni karibu mu muryango. Sibyo? Naze rwose ni karibu. Aze urukiko rukura akazi kayo. Nako amategeko y'u Rwanda akura akazi kayo. Aze mu muryango rwose amategeko nagaragara ko rwose muteteri besina bushindi ko ari mwene munyengango. Iyo iyo sambu urukiko rwayiha gacuru kamyoni 5. Azahe nahitemo n'ubu turi rwose n'ubu nguye niba nandeba abyumve. Nahitemo niba iyo sambu nuko urukiko rwayiha gacuru kamyoni 5 niba ashaka kutuyigabana akaba ashaka kumugabane we ibi amafaranga aya naya amafaranga azayabona ayabona. Niba ashaka uwo 8 uwo murima nawo awubona. Ari kuko nuko uvuga ni mu bya data ni mu isambu ya data yo kwase kuko iyo ngiyo yo yisezerano rya mukecu rya ababyeyi banje bombi mama w'isezerano na data iyo ni isambu bigabanije iyo ndumva atayivugaho sasa iyo isambu iri mu rukiko ni iyihe isambu ni ukuvuga ngo isambu iri mu rukiko ni ukuvuga ngo niyo ngiyo bari mu kugaragaza ariko iyo ngiyo hirya nayo yo nta kibazo nago igeze iregwa mu rukiko. Iyo ngiyo ntago bari mu kwisha no kwiga. Reka tureke iyo ngiyo maybe sinzi byayo. Iyo bashaka kwigaragaza. Iyo ngiyo iyo yajyanye mu rukiko iri mu kirego. Reka tuvuge kuri iyo ngiyo. Yes, niki wamukorera? Iyo ngiyo nk'umwana wa data. Sibyo? Wabuje kandi akaza mu byo tutari tumuzi. Rwose nzi ko tutari binani. Nawe bene mama nzi kuba tabyanga urumva buri muntu azigomwa sibyo ku 8 we duke muri kibazo data takemwe ese urashidikanya ko atari uwa papa wawe ndashidikanya impamvu nshidikanya nuko imyaka 47 yose afite uyu munsi nta nari muyigize yiga imyaka 44 reka mvuge imyaka 44 iyo myaka 44 yabaga mu gihugu. Siruvi impamvu atigaragaje data tubyira akaba yarinze gupfa na nyina umubyeyi tutazi nawe atigize ake muri kibazo ibyo bintu nibyo twibaza tubikatuyobera ariko none niba data tarakemeye iki kibazo twebwe tukaba duhari amategeko akaba agaragaje ko umuteteri bese na bushindi ari mwene munyengango akaba tarakemeye ibyo bibazo kuko turabana be tuzabikemura mwigeze mutekereza gukora DNA kuko nimba urimo gushidikanya hari inzira yo kumenya nimba ari uwiwanyu ari wa papa wawe mwigeze mutekereza gukora DNA yewe ntago nigeze yewe kugitekereza nigeze mbitekereza nubwo ngo ndenze ko ndibubwira urukiko rwose akayikoresha mukoze DNA ugasanga urimo gushwana cyangwa murimo guterana amagambo gutyo muri ibyo byose n'umushiki wa byagenda gute yewe icyo numva navuga nashingiraho numva navuga yigere byose mu byukuri dushyize mu gaciro ubu tuvugana ubu ndi hano nk'umwana wa munyengango Ephraim ntago ndi munyengango nawe ahantu yicaye aravuga ndi umwana wa Ephraim arabivuga ariko nagaragaza amategeko reka nareke yinjiremo so we icyifuzo cyawe mwabikomeza no muri DNA kugira ngo umenye neza ko ari umushiki wawe rwose ibyo ni uburenganzira bwe ariko giye cyo numva gi numva atagiye no kwigora sibyo amategeko y'igihugu cyacu ni clear amategeko y'igihugu cy'u Rwanda kirangajwe imbere na president wa Republika Paul Kagame ni igi umva ubutabera bukura neza bukura neza nkabaye nayo mpamvu n'uyu munsi ndimo kubushima cyane kuba bwarashoboye kumva ikibazo cyanjye giye ukaberuka ifuroni n'ikibazo cya muteteri vesti na bushindi wari ufite avoka yari kibihumbi 600 giye nkaba nari umuntu uri aho ngaho ndi umuntu w'umutirinya kujya udafite na bwakiye bute ubutabera bw'u Rwanda ndabushima bukaba bwarashoboye gushishoza mu bushobozi bwarwo bukagera no kuri wa mutirinya kujya utagira amafaranga yo kuri havoka
ni muri urugo rwego rero we niyinjiremo neza azi neza amategeko nakurikizwe hanyuma ibyo agomba cyane abandi byo bagomba niba ari abandi banahari babura uburenganzira hatwe nk'abara bamunyenga niba munyenga ngo yarapfuye natwe ntawe twanze amaboko ari ya namaboko ni imbaraga ziba ziyongera z'umuryango okay urumva naze amategeko akurikizwe noneho buri muntu wese tutitaye uko twahaye iminani buri muntu yikoremo kweze tumuhe kuko nta n'umutazamuha kweze tuzamuha rwose urumva ariko yiza ndeba genyine uko waraza ari yatumbiriye kandi mfite umuryango mvuka n'abagore kumita abana 10 no tuvuka turi mu muryango izo n'abana 10 no ari byo shaka kongeraho watubwira cyo shaka kongeraho numva nakugiraho nuko ndashaka kuvuga ku kigendanye n'ukuntu yagiye gufata abantu bakabarabika nubwo nakomeje kwibanda nk'abari giye bivugira genyine ntabwo ari giyewe muziteje vesina bushindi yavuze genyine kuko na mushiki wanjye witwa Louise nawe yamushyize mu majwi ye mubwira ko ngo giyewe na Louise muri bibo ngombwa ngare zavuga ibyacu byo twakoze mu gihe cya genocide yakuriye abatutsi urumva ubwo byikigaye byavuye ubwo naje kugiye mu ntara nk'uko uriya mugabo ngwije Francois bivuze uriya twabanaga mu gihe cy'intambara ya genocide yakuriye abatutsi ubwo twaje kujya mu cyaro tugeze mu cyaro naho Imana idukoresha iby'ubutwari naho dushobora kubona umwana w'umuturanyi wacu twese duturanye umuryango we bawishe bawurangije tubonye umwana watugiraho umugisha ubwo twabanye nawe aho ngaho turabana ariko ikintu gitangaje cyo nabonye cy'uyu mugore nuko yavuze ngo imitungo yacu cyangwa isambu yacu ngo yafashwe na George na Yeremia ngo bayifataho ingwate kugira abankengere ikibaba cy'uko nakoze ibara nishe abatutsi ibyo rero nkumva kuntu yabivuze namwe muri abantu musobanutse mushobora gukora mu kiganiro twagiranye nago sinzi nimba yavuze ibyo kwica yavuze ngo ibibazo wakore muri genocide nago yigeze abisobanura ngo azabisobanura eh none ikintu cyantangaje nuko yafashe ibintu akabihuza akabita ku byo guhuzwa uwo Joriji yatugireho umugisha tubana nawe muri icyo gihe cyose twari turi mu cyaro aza kubaho noneho urumva imiryango ye n'uwo Yeremia imiryango yabo barayishe barayirangiza yaje gupfa mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi ni ukuvuga ngo amasambu bakoreragamo yose ni ibikingi n'uyu munsi nibo babifite noneho nkibaza ukuntu Joriji yaba araje kongera gutwara ibintu byacu kuko avuga ko ngo yarashinzwe gacaca nkibaza ukuntu yaje gufata ibintu byacu niba ko ari ukungororera niba ko ari ukugira gute ibyo bintu byo ni ikirimo cyambaye ubusa ubu ni ukuvuga ngo uwo mwana yabanye natwe yabanye nabaraga na Louise mushiki wanjye twabaga ku buhanda uwo mwana Joriji twarabanye igihe kirekire Imana iza kumugira neza aza kubaho nyuma yaho yaje no kungororera nk'inka rwose inka y'indashyikirwa arayimpaye abantu bose barabizi ibyo rero bavuga ngo bafashe isambu barayitwara bayigira ingwate icyo ni kigimo cyambaye ubusa arabeshye icyo nifuza rero mwamfasha kandi mugafasha n'abanyarwanda mugafasha n'isi yose muri rusange ni uko uyu muteteri vesi na bushindi rwose mu bushishozi bwa leta y'ubumwe yadufasha akaza agasobanura ibi bintu murakoze Yes, kubarimo gukurikirana BigTown TV ngira ngo hano imbere murimo kubona abasaza n'abakecuru abangaba bose bakaba nabo baherekeje cyangwa baje gutanga ubuhamya kuri uyu nguyu Kaberuka Efron
Hari ibyo bazi kuri iki kibazo cy'isambu, hari ibyo bazi ku kibazo Ephraim agiranye afitanye na Muteteri Vestine. Abangaba bose baraza kudufasha, ariko cyane cyane bo bari muri side ya Ephron. Reka muanze mutwibwire kwanza, tubanze tubamenye, mutubwire n'isano mufitanye n'uwo muryango wa Munyengango. Murakoze. Jyewe nitwa Gahamanyi Yohana, nkaba kabiri ku Ephroni, ari mwishywa wanjye, nyina ari mushiki wanjye. Natangira mbasobanura ku kibazo cy'iyo sambu. Iyo sambu yo kukuru abita kukurugo yari isambu ya Munyengango na Esiteri bigabaniye. Iyo sambu muri 91 Munyengango Ephraim afata abana ba Esiteri na Esiteri abaha 8 abita kukurugo. Hari mwita Madalena Mukankunsi yango ntangwosubira mu bana yagiye bababwira Ephron niwe umugore wa kabiri, nawe amuhisambu mu gikombe yo kwase kavukire. Ejo bundi haza kuza Muteteri aza ashaka inama mu muryango, ashatse inama mu muryango, muryango uraterana dusanga ko tugiye kujya mu gikombe mu isambu ya Munyengango yo kwase atari isambu y'umugore yagabanye n'umugore. Tuhageze dusanga witwa David Mbonankira afite igipande yihaye, umva Muteteri batiri kumwe n'abandi bana ba Madalena. Abaturage bati rero ntibishoboka ahantu yihaye Mbonankira ni hanini cyane. Ubwo abaturage bose bavuga bati Mbonankira nagarura iyo sambu aho yihaye, nibarangiza abana ba Munyengango bagabane isambu abaturage muri rusange. Uba twandika inyandiko mvugo yanasinyirwa mu ikaye. Ubwo turatambuka turagiye duherekeje Ephron ngo atahe asubiye i Kigali. Uwo mushiki we aramuhamagara atereka nkubwire, ahagarara baravugana. Aha Ephron abaza abo bana abandi bari bari kumwe ba Benese, uyu muntu twamuhake konyine gusa bigakunda? Abana baramubwira batereka data, ntabwo byadukunda twese babuduhaye. Ufroni turatana tugeze hirya gatoya, musigana ari kumwe n'uyu na mudamu ndetse nanjye ndi kumwe n'undi mugabo, bahita bamufata bamwambura yakayi barayirwanya. Amakuru ya mbere ntanze nayo ngayo. Ikintu ngiye gusubizaho, Ephron uriya twariganye nubwo ni nyirarume batungana n'ubukuru, tuzi i Kigali twarazanye, tuzana ndangwe na mwishiko wanjye mukuru za class Elifasi, niwe watuzanye inaha i Kigali. Kwara habaye umugiye nsubira inyuma, nza kugira ikibazo mfisha umubyeyi nsubira inyuma, Ephron akomeza mu bushoferi, Muteteri yabanye nawe hehe. Ubwo makuru ntanze. Okay, muzee nawe wamuhereza microphone nawe agira icyo atubwira, ariko abanze atwibwire maze n'isano bafitanye n'uwo muryango wa Munyengango. Murakoze muyobozi nyakubawa. Turaturanye no kwa Munyengango, turaturanye rwose duharana imbibi, ndetse nakubwira ko Munyengango arongora namuherekeje namambarira ibyabo mbizi neza. Rero arongora nde mama wa Kaberuka cyangwa mama Muteteri wa Kaberuka? Okay. Rwose yari inshuti yanjye tubana, yari n'umutegetsi rwose yarumbaye ingabo y'igihugu. Ariko kandi icyo nakubwira ni uko hari isambu ye aho yashakanye na mama wa Kaberuka yifatiye mu gikingi ahantu bita Kukurugu, akaba ari naho ubwo yatuye. None rero ubwo iyo sambu ni ya Munyengango n'umugore we mukuru ariwe mama wuriye, ari kwa se wa Munyengango, ariho kwa sekuru w'uyu kwarikiriza, nawe arafite indi mirima. Iyo mirima rero niyo kwa se, ubwo akaba ariyo agombaga kubiha umugore we wa kabiri. Ubwo rero none nk'uko yabyivugiye ati
rwose ntabwo umuntu yazasanga ngo ne kumwakira niba araje avuga yuko ari mushiki we ndakabatamuzi twese ntawe tumuzi ndituzi na mama we uwo mukobwa twamubonye dutyo aza kuburana muzehe nawe uri umuntu ukuze yego reka tuvugishe ukuri yego n'ukuri ukuri n'ubwambere na uyu muteteri nago rumuzi iyo mwijuru ndayitangaho mugabo yabyumva kandi ntabwo rwose ntabwo nari imuzi ntabwo ari umuzi ye narinze abamenye byari namumenye aza kuburana ejo bundi ejo bundi nibwo namubonye rwose ntabwo nari imuzi abo narinzi nabo umugore mukuru nabo umugore muto ariko ntabwo nari imuzi na mama yose imuzi none rero gusa nkaba ikintu cyambabaje giteye n'agahinda ni ukuza akarega umuntu katanga ikirego ko ngo yasambanyaga bashiki be yamusambanyaga bahuriye nakaga ikindi we kuntu yavuze ngo bigeze babana igikondo birashoboka hari yenda igikondo baba barabanye urabihakana ijana ku ijana ko batigeze babana cyangwa ntabwo baziranye ntabwo narimbiza igikondo kuko sinabaye jyewe ndi umuturage w'iwacu ikindi nakongeraho kiriya cyo kuvuga ko yishe abantu icyo nacyo ni ikirego kibi cyane kandi iyo turaturanye iyo yica abantu aba yaranabihaniwe agafungwa kayi hanwa n'itegeko icyo nacyo nakaga ni ugusebya cyane nuko rero mbabwiye yuko ari uko mbizi ariko ubwo abyemerera ati ubwo aza avuga ko ari mushiki wanjye zateranye imiryango tuzamuhe akantu ye kugenderaho ibyo nabyo rwose namushimye umuntu aja gusanga ibi byo gusambanya abashiki be ntabwo wigeze ubyumva ni impama ya Mungu ni ukuri kw'Imana ntabwo nigeze mbyumva rwose muze urakoze cyane urakoze nami mama reka n'umumama hariya nawe agira icyo atubwira mama we bambwiye ngo mu gihe bafatanaga amashati murakoze cyane banza twibwire nitwa Mushimimana Gororioza abandi umudamu ufite imyaka 47 urumva ko 49 urumva ko nkuze ubwo rero Efroni akaba ari umugabo wacu akaba avinimwe n'umugabo wanjye icyo rero ngendereho cyo kutanga Efroni uyu nguyu uri kuregwa na muteteri na muteteri ni umugabo wawe ni umugabo wacu avinimwe n'umugabo wanjye none rero ikintu ngendereyeho Efroni koko abagabo babivuze murumva urubanza rutangira nari imari turi muri iyo nama y'umuryango n'uwo muteteri n'ubwa mbere namubonye nabwo nari mubonye mu maso yanjye ariko bavuga avuga ko ngo ari uwa muzehe data bukwe ndetse yihamya ko ngo ari mushiki wa Efroni ariko ntitwanabihakanye ntitwanabitsirana bitindaho ubwo baje kugira aho ngaho biza kwemerwa ko bagomba kujya kugabana ngo iyo sambu yo mu muryango turahaguruka turagenda mu nama y'umuryango yes turagenda tuhageze hahita haboneka ikibazo cy'uwo musaza witwa Mbonagina Dawidi yarafashe isambu mbese arayibohoza jenoside irangiye kuko Efroni ntabwo yakunze kuba iwacu mu ntara yabaye inaha ngaha nawe ntiyaranabizi biba ngombwa rero yuko umuryango tuhasanze bavuga ko iyo sambu Dawidi Mbonagira ayifitemo igice cyo haruguru bigaragara ko koko yayitoye umuyenzi ubagabanya nawe urahari ni ibintu yitoriye umusaza babajije uwo musaza ari uri kumwe na muteteri ndetse ari nawe uzana muteteri umukurura kubera amafaranga muteteri yaje aratanga umusaza ahakana ko aho hantu ngo arahe atari mu isambu muteteri yatanze amafaranga hehe biba ngombwa rero yuko dukora inyandiko muteteri yatanze amafaranga menshi cyane yatanze hehe ayatanga mu baturage nkatwe inzoga aratsesagura rwose atanga uburozi bubi cyane ndetse ndabibabwira ibyiri mu mapro nimbigeraho ubwo birangije Efroni avuga ati noneho reka dukora inyandiko kugira ngo ibintu bice mu buryo tubone ko tugabana isambu ubwo ikayi yaraje koko barandika urumva ko Efroni yari abifitemo uruhare ndetse iyo kayi yari ifite n'agaciro kuko yari yanditseho ibyo kigaga Mbonagira avuga ati mfitemo kuzajya no kubyerekana kuko babisinye turi abantu benshi ku iyo sambu kigaga afite atariye
n'umuryango ndetse n'uyubica yungura nawe urimo hano nawe yarabisinyiye icyo gihe aranabyemera ananamushinja ati iyi sambu warayihaye birangira isambu babyanditse ariko no babwira mbona nyine bati rekura isambu y'abana bikemura ikibazo cyabo cyabazanye mbona nyine ati ntayo ndekuye Efron aravuga ati kuva utemeye kurekura isambu nanone twatanga isambu igice ubwo birasubitswe ukuntu bigiye kugenda ubwo tugiye kubanza dukurikirane mbona nyira abwira abashiki babo baje kuburana ndetse na muteteri ati nimumfashe tugaruze isambu tubone kugabana isambu ya data birangira gutyo barandika bamaze kwandika turazamuka tugeze haruguru mu muhanda dutashye muteteri Frona akaba yarafite iyo kayi mu ntoki muteteri araza aramubwira ngo wa mugabo we mikayi yanjye niwe wari wayiguze ikayi yari yaguze hari muteteri sinzi njye nabonye bandika okay. Sinasobanuza ikayi nabonye bandika sinzi wayiguze ariko nabonye bayirwanira nicyo nshaka kugira ngo mbagereho mbisobanure nk'umuntu w'umukecuru ubwo ikayi yaramubwiye ati wa mugabo we mereza iyo kayi Efron naramubwira ati iyi kayi sinabwo nyigwa kuko irimo amakuru yanjye menshi kandi harimo ikizatuma dutsinda kigaga akatuvira mu isambu tukabona uko tuyigabana mutetera ati mereza iyo kayi vuba narimari nk'umugore wabo yahise afata muteteri yahise afata akabiri ku Efron mwirima shati ubwo baba ndi bahawe inzoga aho hantu bahita kukabakamba n'umudugudu yari yawuhagije barangije baza biruka nk'inzuki cyane baraza bafata uburiya mugabo baramukikiza mucyetera arafata akurura yakaye Frone nawe kayanga kwirekura ati kayi urayinyamburira iki reka tugure ndi tuyiguye nawe bakwandikiremo ibirimo ariko ijya ni kayi mu burayi ndabivuga uko nabibonye rwose ubwo twagiye kunagiye kubona mbona muteteri yafashe yakaye arayicayicamo kabiri noneho Frone abonye ko ikaye yiciye aramubwira ati muvandimwe wanjye kayicira icyo arayimuhaye yose ubwo nangije nafashe uriya mugabo wacu ndamubwira nti tutahe kuko wiga muri aba bantu abantu basinze baranywa inzoga none ngwino tugenda naramufashe nguriya n'igikapu yari afite ndakimwambura ni ngwino dutahe turagenda tugeze imbere ubwo bahise mutetera yavuze ati noneho ntabwo biciriya ni munyandikire yarivugiraga rikijyana baramwandikira amagambo bamwandikiye ni amagambo yo gusebya Froni ngo yaciye ikayi ngo yaciye umutekano namwe murabyumva ubwo twahise tugenda ikindi cya kabiri nangaho amakuru cyambabaje kikababaza umuryango ndetse ubwo reka mbirangize yahise agenda afata imodoka yaragenda n'umukire rwose unyangiza amafaranga ajya ku kagari akagari igitifa ati ntabwo nshobora ibi bintu nta nubwo mbizi nta nubwo binagaragara yahise afata inzira ajya ahantu hitwa ku Kinihira iwacu ni muri Kabagari arambuka ajya muri Kinihira aragenda ngo sinzi uwamusinye ubwo yatanze amafaranga baramusinyira agenda gutyo ubwo ibyo nkaba ndabirangije ariko noneho icyo ni numva amakuru nakumva rwose ibintu byambabaje Frone n'umugabo wacu dukunda cyane n'umwana mwiza ndetse n'abandi baramudushimira ndetse n'abazaga baratubwiraga ati waze ukavuga uti Frone n'umugabo wacu bakamfata neza kuko babonaga ntari birye adukunze cyane urakoze cyane tutarakomeza byinshi cyane ese uri kubona iyo sambu ntago bakwiriye kwigabana iyo sambu kuntu imeze iyo sambu umugore w'isezerano ari we nyina wa Efroni niyo yigabaniye isambu atari y'umuryango noneho iyo sambu aragenda umugore mukuru w'isezerano ari we nyina wa Efroni ayimwegeka avuga ati isambu niyo nigabaniye ariko bayowicara mu ihanga yarafite abagore babiri iya kabiri mu gikombe arongera umusaza ayiha umugore muto n'abana be ubwo ni ukuvuga ngo Efroni arareba iyo sambu yo mwigabano yigabaniye ariko noneho abo sinayo baje baregera ahubwo baje baregera iyo yigabaniye niyo banaciriye amafaranga murakoze cyane yes niyo mu papa muhere ariko nari narangiza icyo nifuza kuri uru rubanza rwose muri iyi nama turimo Efroni baramuharabitse natwe badukubita ihungabana rikomeye cyane ndashaka ko muzahamagaza muteteri Vestine nk'abantu rwose mutwunganira kugira ngo iki gisaba kituveho natwe ihungabana rigabanuke
aze yisobanura imbere y'umuryango yisobanura imbere yanyu n'ubutabera nidusange Furoni yarakoze genocide mu kwezi kwa kane azabihanirwa n'amategeko nicyo kintu mbasabye ndashaka ko ndisubiremo Vesti na Mutetera azaza kudukiza ihungabana yateye umuryango akaza gasobanura neza ukuntu Furoni yasambanyije bashiki be ndetse akica n'abatutsi rwose ibyo byadufasha kugira ngo twumva ukuri kuri murakoze cyane nibyo byanzanye okay yego papa watwibwira eh murakoze nitwa Ngwije Kasimu Francois isano teninye na Furoni tuvinimwe pe twavuyindimwe kubera iyi mpamvu ajya gutura igikondo mu kigarama ya Jansanga hanyuma nitwe twamwakiriye nibikoresho by'imbese nzu twabibikaga yubaka ibanze byatu byabikurikiranye hanyuma muri kirya gihe cya genocide yakorewe abatutsi Efron yakoze yankure yakoze ikintu cy'ubutwari nkuko nabandi bamwe banyarwanda nabamwe nabamwe babikoze ari yaranyishingira ramisha igihe cyose abantu batangiye kwica nari ndi mu nzu ndetse yarafite umwana mutoya w'uruhinja n'umugore mutoya bafite umwana wa mbere n'umukozi babaga mu rugo abantu bane ubwo ngubwo nanjye wa gatanu ariko giye yankize mu cyumba kuraramisha icyo gihe nta kuntu nta kwagunga nta nagombaga guhungira ubwo ku buryo ndetse yakomeje gusohoka ari hanze aho ngaho ariko aho mvugira ko ashobora kuba yarakoze ubutwari muri icyo gikorwa hari ukuntu byagaragaye ko nari kumenyekana ko ndi muri iyo nzu baje kutangaza bavuga bati umututsi umututsi uzafatana umututsi bose tuzabicana haje kubaho ko umugore ubona yari umugore mutoya aza kubira ubwoba Efron abona agira impungenge aravuga ati umugore ashobora no kubugira gute kubivuga ko kaduteza icyo yakoze yaramufashe n'umwana we n'uwo mukozi arabamanukana bajyana ku isoko ry'igikondo hepfo abari habajyana kugira ngo atazatandukira avuga ati wenda ari hari umuntu ni gihe twasiganye nawe muri iyo nzu kugeza ubwo baje guhunga bose muri rusange abantu inkotanyi zokeje igitutu baragenda ansiga muri iyo nzu avuga ati byakomeye rero turagiye ubwo Imana izinyigukiza izakuragire ubwo turagiye nta kundi Efron nashyiraho ingufuri ibintu byose yari yarameze mu nzu urumva abisora n'abaturanye nabo bose bareba nyine nabo b'interahamwe bajagajaga barabibonaga arabitwara ashyiraho ingufuri aragenda nasigaye muri iyo nzu niho Imana yandindiye na Efron Efron yaje kugaruka nka kabiri aza kunsura ko ndimo nyuma icyo gihe nibwo Efron nongeye kumubona intambara yararangiye agaruka aje kundeba ansanga aho hantu yansize asanga ndacyahari koko urumva asanga ndacyahari uburufoye nuko yabaye umuvandimwe Efron turabana ku buryo jyewe naranamugororeye namuhaye ubutaka icyo kibanza cyanjye nari ntuyemo bari baramaze kugisenya nahamagaye n'abayobozi nanjye icyo gihe nari umuyobozi nahamagaye ndahamagara abantu dore uyu muntu yangiriye neza kumugaragara ndabivuga iyi niyo nka mfite niyo muhaye ikibanza ndakimuha noneho rero impamvu nanjye byanteye ikibazo kumva ngo Efron yakoze genocide kandi gacaca yabaye Efron ari igikondo kuko yaragarutse musubiza inzu ye ndetse uwo mukobwa uwo muteteri ahantu namumenye namuboneye nanjye muri icyo gihe Efron yaratarahunguka nigiye acungaga izo nzu zari nk'esha tuzikurikirana n'igihe uzicunga yaraje arambwira ati rero nibwo wamenye nimubonye ati Efron ni musaza wanjye ati inzu ndayishaka yeso urayishaka ute ikinyemeza ko uvi nimo na Efron niko ntigeze nkubona ni igiki ngo gero umenya ko ndi musaza ndi mushikiwe ngo inzu ndashaka kuyibamo ndayimwima ndambwira nti bishoboka genda Efron niwe ahazazira niwe nzaha inzu ye ahangaho nuhe mwaka hari intambara yari yararangiye ubwo bahungukaga abantu hari nko muri 97 aho ngaho
icyo gihe ni nubwo wamenyeye muteteri ndibo naha mumenyeye aje avuga ngo arashaka inzu ya Ifron ngo ayigemo icyo gihe Ifron ari ari hehe Ifron yaratarahunguka yarataraza nyuma Ifron aho yaziye nyuma araza ransanga kumwerekana idore inzu ye ya ngiye hari umuntu waje avuga icyo gihe wigeze ubwira Ifron amakuru ya muteteri yeye aje namubwiye nti hari umuntu waje avuga ko ari mfite wawe ashaka gufata inzu ngo ayigemo inarayimwimye ndabumbira ngo nategereze Ifron nabwo yigeze kubaza ameze gute ninde cyangwa akakubwira ngo yigo ni uwacu cyangwa yari bimeze gute yambaje izina nayo kuko nayo narayimubajije ati nge nitwa muteteri yaje avuga ko ari umuntu witwa muteteri ari mu cyo Ifron nuko ubwo Ifron ndabimubwira Ifron yarambwira ati urakoze cyane ko warandindiye tubana gutyo muri icyo gihe nacyo gihe nyine twakomeje kubana na gacaca iratangira gutyo irakomeza nibwo nyuma gacaca imaze isa naho naje kunyuza mwaho ngaho nanye ndimuka mva mu mugi njya mu cyaro Ifron navuze nti nta kindi nagukorera reka ngo iki kibanza cyanjye kuko giye ngiye ku isambu mu cyaro reka ngo usigire isambu ndayiguhaye mpamagara nabo wavuze mu gacaca hari umwe mu FM cyangwa uwo ari wese wigeze uregwa muri gacaca Ifron reka nta muntu yigeze namuvuga okay hamwe ubwo noneho ni impamvu nyinange nagize ikibazo numvise ngo Ifron ngo yakoze genocide ese hari ukuntu yaba yaragize umutima wo kumpisha kandi naje no kumva ko hari n'undi muntu nawe yakoreye ubwo butware ageze ngo hakuri iri iwabo mu kabagari urumva numva bavuga ko undi muntu yakoreye icyo gikorwa cyiza witwa Jorije nibaza ntese yaba yarabashije gufasha abantu nkuko nguko umwe barenze umwe kandi agahindukira akajya gukora genocide ese ko nta n'umuntu no muri gacaca wigeze avuga ati kubagiye batanga amakuru avuga ati kana kuri nawe yarakoze ntawe tugeze twumva rwose okay byo gufata abashiki be ku ngufu nicyo bisobanura ahubwo icyo kintu nange cyanteye ikibazo cyane njyumva rwose ukuntu Ifron ukuntu ndetse yarameze ngiranye uko yarameze icyo gihe yari umuntu w'umukristo ukuntu namubonaga Ifron icyo gihe yarari umuntu ukiri mutoya urumva ko yarabyaye umwana wa mbere ukuntu namubonaga n'ukuntu yari yifashe n'abaturanyi twari turi kumwe twari duturanye aho ngaho yewe nabo ngabo nyine bakoze genocide b'interahamwe nta muntu wamuvugaga nabi yari afite umutima wa gikristo nta kuntu rero yaba yaratandukiriye ngo ajye gufata abashiki be kandi ndumva mutetere yabishyize muri rusange ngo yasamenyije abashiki be kandi ndumva abo bashiki bandi be bavuga bari bato kuri Ifron ntibaza ukuntu yagiye kubafata kubasambanya ari mu muryango icyo gihe kandi babana mu muryango ntibimenyekane icyo kintu cyane ikibazo cyane okay sa urakoze cyane reka mama wacu nawe twibwire asobanure icyo bapfana n'uwo muryango maze n'ibi bibazo adusobanure uko byumva murakoze nitwa mushimiye imana Carolina Ifron uri ya papa we avindimwe n'umugabo wanjye ni umuhungu wacu Ifron uri ya kuva mu bwana bwe kuva mu buto bwe ntabwo twigeze twumva inkuru mbi kuri Ifron ku magambo akojeje isoni ngarutse inyuma rero gatoya ku bwa muteteri namubonye ejo bundi nko kuri 21 z'uku kwezi ushize ntabwo nari nzi muteteri nagiye kubona mbona imodoka irahise twari twicaye ahantu mu ishyamba haruguru y'urugo rwacu tubona mutete baratubwa bati imodoka irahita tujyaho nini y'abayobozi bacu b'umurenge cyangwa se ba Ruhango kuko bakunda kutugenderera ubwo tugiye kubona tubona abaturage bo mu mudugudu wo hirya kuko abakamba ariko iyo sambu yabo iri nkuru yo kwa sekuru wa Ifron baje bavuga ati umukobwa wa Ifron yaje aje kwa kumunani ubwo noneho arongera aragenda hashize iminsi tubona aragarutse abaturage basigaye bavuga bati twebwe turi mu mudugudu wa Cyunyu bo bari mu mudugudu wa Kabakamba noneho tugiye kubona tubona Ifron araje atubwira ati
hari umukobwa uvuga ko ari wa munyangango Efurayimu uje hano none ngo arashaka umunani none yagiye kundega mu rukiko twari tutarabimenye none yagiye kundega mu rukiko batwohereje mu nama y'umuryango nimuze mu muryango muze mujye kureba n'uwo mukobwa muteteri noneho mugira icyo muvuga nk'abo umuryango umugabo wanjye ahageze nange mpageze dusanga umuteteri ntitumuzi abagore ba munyanga ngo tuze n'abagore babiri n'uwitwe Siteri n'uwitwa Madarina abo nibo badamu twari tuzi ba munyanga ubwo inama y'umuryango iteranye bandika bazanika yibandika uko inama y'umuryango nyine igomba kwandika abana ba munyanga ubwo bajya ku isambu twese turagiye twari abantu benshi cyane tuhageze dusanga uwitwa Bucyayungura niwe ateruye bwa mbere ati aha ngaha mbona nkira yarahihaye naha munyanga uwo Bucyayungura avindimwe na kigaga ariwe mbona nkira na munyanga bavindimwe nabo mu muryango nkuko natwe tuvindimwe noneho ubwo babaza Dawidi impamvu yihaye isambu y'umuryango wa Efurayimu Dawidi avuga ngo ntayo yihaye ngo nahe ubwo nibwo duciye bugufi twanditse tumaze kwandika yuko isambu ya munyangango Dawidi mbona nkira yayifashe ibyo kugabana ubwo byavuyeho bimaze kuvaho bandika yuko bagomba kuzagabana mbona nkira amaze kurekura cya kimwe cya kabiri cya yasambu yajyanye ubwo noneho bamaze kubyandika abaturage twese twabisinyiye tugeze mu nzira turakomeza Efuroni arahagarara murumuna we aramuhamagara witwa John baravugana ubwo muteteri ntituzi uko yaje twe twari imbere uyu yasigaye noneho ikayi barayirwanira yakayi bamaze kuyirwanira ikayi ibi bice ariko hari umwana waje kutunyuraho ati muje mutazi ibyabaye ati yakayi barayiciye ngiye kugura inde furona mama amafaranga yo kujya kugura indi ngo bandukure ibyo mwanditse ubwo tugiye kubona tubona Efuroni uyu mudamu aramuzanye ubwo wa mudugudu wo hirya kukabakamba basigaranye na muteteri no mukuru w'umudugudu bose noneho basigaye baravuga bati reka twitoremo umukuru w'umudugudu nako umukuru w'umuryango nibwo banditse umuhungu w'umugore mutoya nibwo baje ku kagari gusinyisha iyo kayi banditse nyuma twahavuye bayigejeje ku kagari kitifata ibi bintu ntibisobanutse uyu muntu sinigeze mubona ko ari umukuru w'umuryango sinigeze mubona ahangaha muteteri arambuka ajya mu murenge wa Kinihira ajya gusinyishayo mwasobanurira ukuntu umuntu ikibazo kibera mu murenge umwe kikajya gukemurwa mu wundi murenge ibyo bibaho ikindi rero navuga cyatubabaje kikatubabaza cyane kiriya kintu kivuga ngo Efuroni ngo yeshe abatutsi muri jenoside Efuroni afite abantu benshi yarukuye Efuroni kuvuga ngo yarongwe bashikibi icyo kintu ntabwo tukize ndibuka neza yavuze ngo hari ibibazo nibigira igihe azabivuga ibyo yakoze muri jenoside ntabwo yahise avuga neza ko yishe abantu icyo kintu nicyo dushaka ko muteteraza akasobanura haba murabona ko habaye ihungabana murabona ko abantu twahungabanye rwose kubera ko ikintu kivugiwe ahangaha kiba cyagiye igihugu cyose buri afite isoni z'ibintu bamuvuzeho niyo mpamvu twemeye kuza cyo gufata abashiki be ku ngufu icyo gufata abashiki be ku ngufu ntabwo kiba nta nubwo tukemera urabona ukuntu Efuroni ari umugabo reba uko angana Efuroni arasobanutse nta n'uvuga ati nanamufashe ku ngufu yenda kubera ari n'umucika
icumu nkuko yahica abantu icyo kintu nako tukemera okay icyo dusaba nuko muteteri yaza umuryango ugaterana akadukuraho icyo gisebe muteteri ubu ngo ari kukurebora mubwira iki muteteri cyo mubwira ni umwana wacu pe ntabwo tumwanga nta n'ikibazo twumva tumufiteho naze neza nk'umwana uje mu rugo na bibiliya yakiriye umwana w'ikiraro ntabwo tuvuga ko ari ikiraro siko bimeze yaracikamwe naze neza aze mu muryango isambu muzayimo naza aciye bugufi nk'amategeko kuko abihamya isambu azayibona okay urakoze cyane mama yes kubarimo gukurikirana Big Town TV iki kibazo kiri mu rukiko twebwe twa ni ikiganiro gisanzwe dushaka umugabo Efron yaje gusobanura ibyo byari byavuzwe na muteteri kubisobanura uko bimeze kandi byabaye byiza cyane twumvishe impande zombi mwebwe muri mukurikirana Big Town TV ndabizi neza ko muzi harabaza amategeko harabazi gukemura ibibazo neza mwagerageza mukabafasha bikagenda neza muteteri nawe bamubwiye ngo naza bakabicisha mu mategeko bagasanga ko abikwiye ngo umugabo ari tayari gutanga isambu cyangwa amafaranga kimwe muri ibyo ngibyo ari tayari ariko biciye mu mategeko iriya nawe yatubwiye byinshi ngira ngo mwarabyumvishe cyangwa mwabyumvishe icyo tugomba gukora ubu ngubu reka tubisigire amategeko maze natwe tubafashe kugira ngo bikemuke neza byabari byiza cyane ingi ni Big Town TV I go by the name Back T behind the camera ndi kumwe na Mike until next time ciao ciao